Bakunzi bacu turabashuje mwese mukomeze kumererwa neza nkuko mubibona rero muri kumwe n'Umutesi Betty, channel ni ya yindi Ami TV. Tugiye rero kubagezaho igice cyacu cya gatatu cy'umugani wa Ngunda. Duherukana ubwo yaravuye gusogongera inzoga z'abandi, amaze kuzimara agiye kureba umugore we yari yasize kunda. Ngunda ageze imuhira asanga umugore we umukobwa wa Gacumu yabyaye. Nuko Ngunda atera kwa Gacumu kwaka ibihembo. Aragenda abwira Gacumu ati umukobwa wawe yarabyaye, ni mu muhembe. Maze yungamo ati ndamuna yagirwa na biriya bigega byombi. Ibyo bigega bikaba binini cyane. Barabimuha bagira ngo ntari bubashe kubitwara. Agira kimwe aracyikorera, ikindi aragihagatira. Icyo hagatiye abaye agikiranuka mu irembo, atangira kugihekenya. Agifatana umukunguri agihekenya ngoma yose, agihekenya impinga ya Nyarubaka, akizana mu gitare, agifatana murambi agihekenya, agisingirana ikagoma yo kwa Mpamparugamba, agikubita mu gakoni kwa Nshozamihigo agihekenya, aza Nyamagana yose agihekenya, aterera impinga ya Muyange. Ageze ku Kinyogoto udukenyera aratujugunya. Ngunda yadukira ikigega yari yikoreye aramunga. Icyo ngicyo akirya umwanya muto, kuko imisaya yari imaze kumenyera. Maze agikura ku mutwe agitwara mu ntoki. Agitangirira mu bihana kwa Mpuguje, akinyurana mu ngoro ngari agihekenya, akirengana Sanzage, asingira k'inkanga uhimba ayisiga mu kuboko kw'ibumoso. Igihe ageze ku Kirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubujundwe bw'udukenyeri munsi y'inzira. Ariko inyota ntiyareka agera iwe. Umusozi arawucuba, asanga umushumba adahirira inka ze, amusaba amazi yo kunywa. Umushumba ayamuha mu gicuba cyuzuye. Ngunda ayabunda intamimwe, yongeza andi nayo amubera iyanga, ntiyashira inyota. Nuko wa mushumba aramubwira ati nazanywe no gushokera inka zanjye, sinazanywe no kukuhira. Wa mushumba acaho ajya gushora inka ze hirya. Nuko Ngunda igikenya yicara ku kibumbiro arakinywa, aragikamya. Ajya mu kindi kibumbiro nacyo aragikonoza, arigata ibyondo byo mu isoko. Ngunda amaze kunywa amazi yose yo mu bibumbiro no mu iriba, ajya mu ibuga araryama, agarika umwogo w'inda. Umushumba amanukana inka ze, aroye mu ikibumbiro asanga ahumye kera. Nuko inka ze zirarumanga. Wa mushumba akebuka Ngunda haruguru ye, aravuga ati dore ruriya rudigi, henga nze turugabane. Arakunyarukira amukoza agacumu mu ibondo. Bya bizi yanyoye na bya bishaka yatemaguye birahomboka, byose biva mu nda ya Ngunda, bimanuka ku musozi bigucamo imikuku. Nuko icyo gihangange gipfa cyishwe n'inda nini. Ubu ngubu Ngunda aba afite abantu benshi bamukomokaho, ariko yamaze gupfa abagore be bajya gushaka amazu bajyana n'abana babo. Abo bana bari abarya inka se, babura ibibatunga, bapfa urubondobero bishwe n'inzara. Si njye wahera, hahera Ngunda n'inda ye nini.